tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza n'ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bitondera urukundo. Buri wese yumva haranira kugaragariza mugenzi we urukundo. Ntuzategereze ibintu binini cyane ngo hari ibyo ukora kugira ngo ugaragarize urukundo mugenzi wawe. Utuntu dutoya twa buri munsi. Kumubaza uko yiriwe, kumusuhuza, kumutera ipasi. Hari abantu bazi ko abagore bagomba gutera ipasi gusa, ariko si byo. Nta naho byanditse, haba amategeko y'Imana, haba amategeko y'igihugu, ntaho byanditse ko umugore utera ipasi. Umugabo ashobora gutera ipasi mu gihe agamije kugaragariza umugore we urukundo. Ntaho byanditse ko umugabo agomba kwicara umugore we akamuhereza gusa. Rero utwo tuntu duto duto twa buri munsi tugize ubuzima bwa buri munsi, uburyo ufasha mugenzi wawe, uburyo umuba hafi, uburyo umutwaza ibintu bimuremereye, uburyo umwakira atashye, uburyo umuhakanya, ibyo byose bimugaragariza urukundo. Kandi urukundo rw'abashakanye iyo rudahawe amahirwe yo gukura rusubira inyuma. Mugabo, shaka impamvu zose na okaziyo zose kugira ngo ugaragaze umugore wawe ko umukunda. Nawe mugore, shaka amahirwe yose kugira ngo ugaragaze ko umugabo wawe umukunda. Urukundo rutagaragara burya ruba rutariho. Nyagasani akumurikire, kandi umugisha we ubuhoreho urakabaho.